Ijambo ry'Imana, uba uhagaze ahantu hateye ubwoba. Wamubwira uti: "Ndindira, ndindira kukumva, umutima wanjye uhora ukumva, umutima wanjye ukomeze umere nk'umwana mutoya, ijambo ry'Imana rihora ari rizima, ne kukumenyera, Mwami wanjye." Reka buri muntu asenge bitewe n'aho yiyumva. Data, turagushimira umugoroba mwiza uduhaye. Turi abahungu n'abakobwa bagushaka, bakwifuza. Dufite imimerere itandukanye mu mitima yacu, kandi twese uratuzi. Nta muntu w'ingwizamurongo uri ahangaha. Buri muntu wese ni uw'agaciro mu maso yawe, Nyaguhora ku ngoma. Twese wagiye ku musaraba ku bwacu, kandi urimo uradutunganya kugira ngo uzatumurikire, Data, tutakigira ikizinga, tutakigira umunkanyari, twaratunganijwe rwose. Nyaguhora ku ngoma, tukuzanira imitima ya twese, ngo umutima niwo umuntu yizeza. Ndasenze ngo utere Mwuka Wera, utere umutima ku kwizera. Mwuka Wera, utsinde umutima ukeneye kwakira imbabazi zawe, ukeneye kwakira icyo wakoze ku musaraba, ukeneye kwakira uriya murimo wo kukwizera. Umuhe gutsindwa, amenye ko ari umunyabyaha kandi atakwikiza, aguhindukirire, yakira imbabazi zawe. Wari waravuye mu rukundo rwawe atakirwumva, ibihendo bya Satani byaramutwaye kure, ariko agasigara ahagaze inyuma ku bigaragara, ariko umutima uri kure, ubuzima buri kure, akorera abantu, abantu bakabibona bagashima, ariko umutima upfuye. Uri Imana y'imbabazi yongera ikatwegura. Asomye ijambo ryawe rirambwira ngo umukiranutsi wawe ngo nubwo yagwa karindwi ngo yakongera akabyuka. Ndasenze, mwongere utubyutse muri iri joro, wongere utubyutse muri uyu mugoroba. Byutsa abahungu, byutsa abakobwa, byutsa abagore n'abagabo batacyumva akariro k'Umwuka Wera, aho imitima yihebye, aho imitima yahabye, icuramye, Mwana, iri gusa mu rusengero, iri gusa mu bimenyerewe, ariko mu mutima hari kure yawe. Reka imbaraga zawe zitwuzure, reka umuriro wawe, Mwuka Wawe, wongere wake mu mitima yacu, utugarurire bya bihe. Reka bavuye mu rukundo rwa mbere, imbaraga zawe n'ubuntu bwawe bizongere bibabeho, Mwana. Abatarigeze kandi barusogongera, urubasogongeze, Mwami w'abana, kuko umugambi wawe nuko tugenda tugwiza itoto. Ntabwo, Mwami, ari uko tugenda dukamuka, nuko tugenda tugwiza itoto, nuko tugenda turushaho gusa nawe. Mwuka Wera, turakwakiriye, turakwakiriye hagati muri twebwe, turakwakiriye mu mitima yacu, turakwakiriye, tuguhaye ikaze mu mitima yacu. Ngo abayoborwa nawe nibo bana b'Imana. Turagarutse ngo tuyobore. Tugusabye imbabazi aho twakubabaje, aho twagushavuje, Mwuka Wera, tugakora ibigaragara n'ibishimwa n'abantu, ariko mu mitima turembye. Turagarutse ngo udukize by'ukuri, udukize, udukize, utuvure imvune z'umutima, utuvure ibikomere bidutera kwifuza kwemerwa n'abantu nubwo waba utugaye. Ngo rega mu mutima niho wowe ureba. Umugaragu wawe agiye gusenga iwabo wa Dawidi, haserutse bakuru ba Dawidi, habona nibo bakwiriye kugirwa abana, ngo ariko ubarebye ngo uramubwira ngo: "Oya," ngo "nabagaye," kuko utareba nk'uko abantu bareba, ngo wowe ureba mu mutima. Tukuzaniye imitima aharwaye, mu nguni zirwaye. Utuvure, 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 Mwana. Utuvure ibyo twazaniwe n'ibikomere, utuvure ibyo twazaniwe n'ibyaha, utuvure ibyo twazaniwe no gushakisha ubuzima. Utuvure, Mwana. Turashaka kuberaho kuguhesha icyubahiro wowe wenyine. Umwami wacu Yesu Kirisito ajya kuva mu mubiri yavuze ngo: "Nakubahishije mu isi, nakubahishije mu isi, narangije umurimo wampaye gukora." Turashaka ubuzima bwo kukubahisha turi inanga, kukubahisha, kukubahisha, kukubahisha mu bihe bikomeye, kukubahisha mu bihe byiza. Turashaka ubuzima bwo kukubahisha, Mwana. Dore isi icuze umwijima, kandi waratubwiye ngo ni wowe mucyo nyakuri, hanyuma natwe wadusiga ngo tube umucyo w'isi. Twamurikana iki ubuzima bwacu bucuze umwijima? Tugarukaneho imbabazi, utwuzuze umwuka wawe, uko umugaragu wawe Petero yavuze ababwiye ngo nibihane, bahindukire, babatizwe, arangije abavuga ngo: "Isezerano ari iryanyu, ibi byabaye namwe ni ibyanyu, iri sezerano ryo kuzura Umwuka Wera ni iryanyu n'abana banyu, natwe bazahamagarwa hanyuma." Reka iryo sezerano ryo kwakira imbaraga, ryo kwakira ubuma risohozwe. Ese uyu musore yagukorera gute? Ese twagukorera gute mu gihe cyacu tugenda mu mbaraga zacu? Ariko nutwuzuza Umwuka wawe Wera, isi izamenya ko uriho. Tuzakuvuga mu mbaraga, tuzakugaragaza mu mbaraga, ubuzima bwacu buzarushaho gusa nawe, maze tukugendere, abatakuzi bamenye ko uriho. Tuzuzurwa n'urukundo rwawe, Mwana, aho rwari ruze nibatubona bakubone. Tuzanesha iby'isi, tuzatsinda icyaha. Mwuka Wera w'Imana, tugarukeho, utwuzuza imbaraga zawe, wongere utwigishe gusenga, wongere uzane uburyohe bw'ijambo ry'Imana. Tubyutse Mwami, tubyutse. Garura ikanguro, garura iyo minsi yo guhembuka, ngo nibihana bagahindukira, ngo iminsi yo guhembuka izabona ukwiza. Garura guhembuka mu itorero ryawe, garura guhembuka mu murimo wawe. Dukangure Mwami w'abami, dukangure Mwami w'abami. Turakwizeye erega, n'ubundi niwe watangiye umurimo muri twebwe. Turakwizeye, turakwizeye, twizeye gukora kwawe. Waratubwiye ko atari kubw'imbaraga, si kubw'amaboko, ni kubw'umwuka wawe. Turakwiyeguriye ngo twuzuze umwuka wawe, maze udukoreshe nk'uko wagambiriye. Sabe yabera umugisha, basabiye ubuntu n'imbaraga ujye uha abagenzi bari muri uru rugendo. Abana bawe baba bafashe icyemezo cyo kugendana nawe, bashimangirire mu gakiza, ubaha ubuntu n'imbaraga. Abari baracogoye, baha ubuntu n'imbaraga. Bafite inzara n'inyota y'ibyawe, uyitwongere buri munsi. W'itorero ryawe umugisha, umugisha abasore baduteguriye ibi. Icyubahiro kikugarukire, mu izina rya Yesu dusenze, amen. Yesu, Imana ibahe umugisha. Murakoze gukunda ijambo ry'Imana, murakoze gukunda gutaramira Imana, mukaba mwayihaye uyu mwanya. Imana ibibahere umugisha. Nitwa Hortense Mazimpaka nk'uko babivuze, ndi umubyeyi, narakijijwe, Yesu yangiriye imbabazi. Turi mu rugendo rwo kwezwa no gusa nawe, kandi naduhamagara mu rugo kwa Data tuzataha. Haleluya! Nibyo byiringiro byo kuzamubona amaso ku maso. Nizeye ko ibyo byiringiro tubihuje. Nazanye n'abavandimwe. Umwe ni umubyeyi, ni Sandra, ni umudamu afite umugabo n'abana. Patricia ni umukobwa. Kasisi Didier nawe ni umujene papa, nawe afite umugore n'umwana, kandi ni abakristo dufatanya imirimo itandukanye. Imana ibahe umugisha. Ndashimira rero pasiteri wemeye ko nza hano muri uru rugo rw'Imana. Imana iguhe umugisha, mushumba, nabo mukorana, Imana ibahe umugisha cyane. Ndashimira kandi Vestine wantumiye, yarakoze kubigirira umwete.